Iyi njyana yari inyana y'imbwa yandiriye inyama, ariko ubundi wazanye nk'abantu. Ariko mu bantu mworoshye ibibazo habaye. Wowe n'inyama zanjye barisha. Yewe, ukatse umuhanda ugenda. Wowe wandiriye inyama yari mudugudu, wari uyu mugabo yaje kuri boucherie. Ehe, barabeshyera, kirambeshyera. Mworoshye Fata ibibazo. inkoni ya musaza. Mwe gatoya, mbabazi mama, muretse ubundi ngende umusaza muzehe. Se ubundi muzehe, mbere yo kuvuga byinshi, ko ngusize pfiriya bakuniganye inka ari ibi bigenze Uyu bite? mwana arimo gusetsa. Ntabwo nirukanse mu njumbura no mu ntabire maze kweguka. Njye nirukanse kera. None se we, ahubwo hino bivuye ibibazo bivutse. Muje gushyize ibikimwe, namwe muri mu bazo, mureke nkubite ingegera. Ariko Uretse sha. Mureke nkubite ingegera. Uretse sha, uretse sha, cyakora jame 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 jame, ntamuretse gatoya. Ubundi njya ndibaza nti abantu b'abasore murifata mukarwana mu mihanda. Ubutumye bupfumure, dufitanye business harimo amafaranga. Uretse gatoya. Ariko sha, ngewe ayo ndimo ni makeya sha. Ibibazo byanyu nimudatuza ngo twumve byanyu. God have mercy upon us. Ahubwo ubwo hageze n'abayobozi biragenda neza. Bimaze biti? Dore ukuntu byagenze. Nubwo cyagiye wakiriye umudugudu wamukwepye, wamuturutse. Bro, namukora utuntu tw'ubushitani, ndagaswe twakiriwa nzenzi man. Ambura nongera ngaruka nkatayo gashira ndagashira. Ntabwo yaguteje indeta nkuru? Reka reka, ariko cya kigora man, umuntu agomba kuzaza akakiraburiza ndagashira. Se man, ya nkende cyagiye twamuhaye, twamuhaye inkende man, ko ubu ngubu numvaga ndi muri swing birenze kumva fo. Ubu ngubu nyine man, twarayimukubise ariko ntabwo yigeze ayigarura. Maze man, umuntu tumukaraga inkende, tumutuma ajye kutuzanira ibiburi n'ibiki, kumva ibintu by'amawigi, ibyuma man, narangiza agere man. Tugomba guhita duha amakano man, nta bintu byinshi tumufashe. Twamutumye fegi, ntacyo, reka habe n'akantu na kamwe ndagashira. Ubwo wari ugiye wakira? Njye man, yaje kwikubita hano ku gasima. Wari uje gupfapfana hano? Ubundi ibi nibyo bita ku mihanda wakira. Cyane nicyo biri gupapara kabisa. We sister. Ako kana kaba kagenda katarabura n'umuntu. No no no, rirandagaza. Iyi njyewe. Wowe Soma ku nyine. kibuno nabi. Soma ku kibuno man. Rirandagaza kabisa. Uri kwitegereza iki se wakintu? Umukobwa asa nk'ufite agatsina gato. Ntibaze. Kitwa kandi. Umuntu ukurongora arya nabi. Nyine kitwa kandi. Hena turebe. Ahenera umugeni. Atangiye kubwira kandi ubu ngubu man, pfukama hano ngaha. Indezi. Kandi ntabwo yumva ndaga. Bukame. Kuba natakubwiye ngo pfukama hano ngaha muri hano ngaha, nkabajya nkubwiye ngo pfukama hano ngaha, ubwo utangiye kubigira ibintu bya danger wakintu. Zabaze. Urabure se? Ko hariho ndabura ibiki. Se man. Man, mwinyigiriza hano gato mwereke. Nkoraho. Ngwanze kuza hano ngaho ngo upfukame Iki wakira. noneho Zakumara iki? ndatangaye ndagaza. Kino gifite Igicucu. Shida. Mungu wangu. Yego, n'umusizi agiye kugenda gutya ndaga. Kangu hene Gira ndagavuba rero n'ugiye icyaha. Man, haguruka nyine ugire vuba vuba. Baba we. Gira se. None se ngira ute? Mansu. Nawe uhera unasuzugura n'umuntu wakintu. Mansu. Ufata ukagira wambaye n'ibigofero wakire. Uri kujya. Ezi. Kugenda akanyahene kugira vuba vuba. Ariko se uyu mukobwa muri gukoresha ibintu mwamuzi ko ari umwari w'u Rwanda? Shida. Wese uvuye wakintu. Dore dore kino kijamani. None se man. Man, mujye tempo wakintu. Ava ava ava. Pfukama. Umva. Eh. Ese napfukama muri Imana ngo ndabapfukamira? Ye baba. Ndabapfukamira muri Imana. Uno muniga rero kumva ndi kubona atangiye kuzana ibintu birebire kumva. Mwebwe ibyo bibazo bya Kunsebya. Buriya jewe n'urwego ndiho. Hakwe uri n'imbwa ingegera ngo zigende. Ngo waranyambuye. Hari icyo ntari kumva neza, ariko shamu. Muzehe koko. Ibibazo byanyu bidashira Amafaranga arahari. bitarangira. Arahari se warayampaye? Arahari warayampaye? Matelefone nyashyireho, matelefone. Muzehe. Mudugudu, nibyo duhora tuvuga. Matelefone yawe nkwishyure, nimero ya telefone. Tanga nimero za telefone bakwishyure. Wowe ugira vuba. Gira vuba. Wenda amahoro yahinda. Ariko uyu ukubona ari umuntu cyangwa iki ni igicucu, ni igihwera. Iki turakijyana ku kagari nyamaze. Iki ni igihwera. Turakijyana ku kagari. Mujyane igegeri mu karita. Oya, nkujyane ku kagari. Naha irahari. Ngaho tanga nimero, mugire vuba. Yose. 078 200 515. 0 78275. Iyo mibare wayikubwaho wayanjye. Giramo nyine. Zimwazishyiriremo, ariko zimwazishyiriremo. Nabishobora. Sana hano undi uhu sibyo. Ariko tubanaga agatuza ntabwo. Ubashaka. Mugiye vuba sha. Reka mbere ni 500, reka nyamuhe, urayama kuri telefone. Yamu ntabwo kwita iki, nta bwenge kigira. Kigihwerahwere ni 500. Ni 500. 500. Sigaye mudusebya kandi muri abacakarafu, nta n'isoni. Muze, reka nyabishyurire induru zawe. Seze jya kwa kuri telefone, tujye kwinywa n'agacupa. Yabarure ko guzesha. Sijya vuba. Gicoco. Agacupa. Ubwo waza. Ariko ntuza. Kihore. Twigendere mama. Nta kibazo, ndakureba ikigoroba yawe. Sawa, nta kibazo. Ucayemo ingegera zikugereza agatuza zikutura ibibazo bitagira n'ingano uzabivamo. Buri uko ngiye mura n'ibibazo, buri uko ngiye nkahura n'ibibazo.